bahaye ikaze. Buri muntu wese ku isi iyo abyutse mu gitondo atekereza icyo yakora kugira ngo arusheho kumererwa neza, kugira ngo abashe kubaho yishimye nta ndwara afite kandi abashe kubaho igihe kirekire. Uwo ni umukoro buri muntu wese afite muri iyi si wo guhora ashakisha icyo yakora kugira ngo amererwe neza. Uyu munsi twabateguriye ikiganiro cy'ibintu 10 ushobora gukora ukarushaho kugira ubuzima bwiza buzira umuze, kandi ukabaho wumva unezerewe. Ni mu kanya. Nk'uko twavuze haruguru, hari ibintu byinshi ushobora gukora ukamererwa neza, ariko muri ibyo byinshi twabateguriye 10 muri byo by'ingenzi ushobora kugerageza umunsi ku munsi ubuzima bwawe bugahinduka ubureba. Icya mbere, niba wifuza kugira ubuzima bwiza, itoze gukora meditasiyo ya buri munsi. Meditasiyo ni uburyo wicara ugatuza, ukaba konsantre, ugatekereza ku kanya urimo gusa, hahandi utuza ukumva gutera k'umutima wawe. Ubushakashatsi bwakorewe muri John Hopkins University bwagaragaje neza ko gukora meditasiyo bifitiye akamaro ubuzima bwa muntu. Gukora meditasiyo buri munsi nibura iminota 30 bizakurinda indwara ya depression cyangwa se agahinda gakabije. Gukora meditasiyo kandi nanone bizakurinda kumva ububabare, haba ubwo mu mubiri imbere ndetse n'ubw'inyuma. Niba wumva gukora iminota 30 meditasiyo bikugora, nibura tangirira ku minota 5 ku munsi. Uko uzajya ugenda umenyera, uzajya ugenda uzamuka uzamuka, hanyuma ubuzima bwawe buhinduke. Ikindi, ubushakashatsi bwerekanye ko kuryama heza kandi ugasinzira amasaha yagenwe ku munsi ni bimwe mu bintu byaguhindura ubuzima. Ubushakashatsi bwerekanye ko umwana uri munsi y'amezi 3 agomba kuryama nibura hagati y'amasaha 18 na 17 ku munsi. Umwana wa hagati y'amezi 4 kugera ku mezi 11 agomba kuryama nibura hagati y'amasaha 12 na 15 ku munsi. Umwana uri hagati y'umwaka umwe ndetse n'imyaka 2 abagomba kuryama hagati y'amasaha 11 na 14 ku munsi. Ubushakashatsi bwerekanye ko kandi ku mwana uri hagati y'imyaka 3 ndetse n'5 abagomba kuryama hagati y'amasaha 10 na 13 ku munsi. Bwerekanye kandi ko ku mwana uri hagati y'imyaka 6 na 13 abagomba kuryama hagati y'amasaha 9 na 11 ku munsi. Ku muntu kandi ufite hagati y'imyaka 14 na 17 abagomba kuryama hagati y'amasaha 8 n'amasaha 10 ku munsi. Ku muntu nanone ufite hagati y'imyaka 18 na 25 abagomba kuryama hagati y'amasaha 7 n'9 ku munsi. Ku muntu ufite hagati y'imyaka 26 na 64 abagomba kuryama hagati y'amasaha 7 n'amasaha 9 ku munsi. Hejuru y'imyaka 65 abagomba kuryama hagati y'amasaha 7 n'amasaha 8 ku munsi. Niba ubyumva neza rero, wumvisheho imyaka yawe ihagaze n'amasaha ugomba kuryama ku munsi. Kuryama heza ndetse no gusinzira igihe gihagije cyagenwe ni kimwe mu bintu byaguhindurira ubuzima. Niba utaryamye neza ndetse ukaba ufite ikibazo cyo kuba wasinzira, hari ibibazo byinshi bishobora kuba ku buzima bwawe. Icya mbere, ushobora kugira umuvuduko w'amaraso ukabije. Icya kabiri, ushobora kugira stress zikabije mu buzima bwawe, kandi bishobora kugutuma umutima wawe utera cyane, bikaba byakuviramo indwara y'umutima.
Ubushakashatsi bwerekanye kandi ko gukora imyitozo ngororamubiri cyangwa kugenda-genda ugakora siporo yo kugenda n'amaguru nabyo biri mu bintu byaguhindurira ubuzima. Niba wifuza kugira ubuzima bwiza, fata nibura hagati y'iminota 45 na 60 iminsi 4 cyangwa 5 mu cyumweru. Ubuzima bwawe buzahinduka. Niba nta mwanya kandi ufite iyo minota yose, nibura gerageza ku munsi ubone iminota nibura 20 ugende n'amaguru. Ureke kwicara hamwe, bizagufasha guhindura ubuzima bwawe. Ubushakashatsi kandi bwerekanye ko niba wifuza kugira ubuzima bwiza, ubuzima bwawe bugahinduka ubureba, gerageza ntuhora ahantu hamwe, uhindura ahantu uri niba wumva utameze neza. Urugero, wumva ubabaye cyangwa wumva ufite stress, ukaba uri mu kazi, gerageza usohoke ujye ahantu muri natire, witegereze byinshi Imana yaremye. Ubuzima bwawe buzahinduka, stress izashira kandi uzumva umerewe neza. Niba uri mu rugo ukumva utameze neza, gerageza usohoke ugenda-gende ahantu hatandukanye, uzabasha kumera neza. Ubushakashatsi kandi bwerekanye ko niba wifuza kugira ubuzima bwiza, gerageze ukore check-up y'umubiri wawe. Ujye kwa muganga wisuzumishe, urebe niba hari indwara waba ufite utazi. Abenshi muri ino si bagendana indwara zitandukanye, ariko benshi muri bo ntago baba bazi ko izo ndwara bazirwaye. Niba wifuza kumera neza rero, gerageza ufate igihe cyawe ujye kwa muganga, ubashe kureba uko umubiri wawe uhagaze. Ubushakashatsi bwerekanye kandi ko niba wifuza kumera neza, kugira ubuzima bwiza burushije ubwari ufite, gerageza mu ifunguro ryawe rya buri munsi habonekemo imboga n'imbuto. Imboga n'imbuto bifite vitamine nyinshi zikenerwa n'umubiri wawe, kandi byagufasha kwirinda indwara nyinshi zitandukanye, kongera ubudahangarwa bw'umubiri wawe ku buryo nta ndwara yabasha kukwibasira ngo ikuzahaze. Ubushakashatsi kandi bwerekanye ko niba wifuza kugira ubuzima bwiza buzira umuze, ihatire kunywa amazi menshi nibura litiro 3 ku munsi. Amazi menshi nibura litiro 3 ku munsi bizafasha impyiko zawe gukora neza. Ikindi kandi amazi ku kigero cyiza bizagufasha kuringaniza ibiro, uhore ku biro wumva ushaka kandi bigendanye n'uburebure ufite. Ubushakashatsi kandi bwerekanye ko niba wifuza ubuzima bwiza guhora unezerewe, gerageza uganire kandi uburi kumwe kenshi n'abantu ukunda wiyumvamo. Ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko kuganira n'abantu ukunda bikongerera iminsi yo kubaho, kuko aho uboneraho guseka ukishima, iminsi yo kubaho kwawe ikazamuka, bikakurinda stress, ukabasha kubisanzuraho, ukaba wababwira ibibazo ufite, nca kukugira inama. Ubushakashatsi kandi bwerekanye ko niba wifuza kugira ubuzima bwiza, irinde kurya isukari nyinshi ndetse n'umunyu mwinshi, kubera ko gufata isukari nyinshi mu mubiri wawe bizatuma ugira ikibazo cya obesite cyangwa se umubyibuho ukabije, bizatuma kandi urwara indwara ya diyabete. Ikindi byagutera bizatuma ugira umuvuduko munini w'amaraso. Niba kandi ukunda kurya umunyu mwinshi, bizatuma impyiko zawe zirwara, hanyuma uba wagira ikibazo cy'amabuye menshi mu mpyiko, ndetse biba byanagutera na kanseri y'igifu. Niba wifuza kugira ubuzima bwiza rero, irinde kurya isukari nyinshi ndetse n'umunyu mwinshi. Ubushakashatsi bwagaragaje ko niba wifuza kugira ubuzima bwiza, irinde kunywa itabi ndetse n'inzoga nyinshi. Hari abantu benshi banywa itabi ariko bikaba byarabananiye kubireka.
ubushakashatsi butanga inama niba unywita bikaba byakunaniye kubireka. Gerageza wihatire gukora siporo. Ikindi kandi gerageza kwegera abantu zibarinywaga babashije kurireka babashe kukugira inama y'icyo wakora. Bakubwire n'uburyo bakoresheje kugira ngo itabi bariveho. Niba byanze kandi nabyo, gerageza ushaka umuterapist abashe kugufasha. Ibyo ni ibintu 10 by'ingenzi wakoresha kandi wakwitaho buri munsi, ubuzima bwawe ukabasha kuba bwahinduka. Turabashimiye kuba mwakurikiye iki kiganiro. Tubibutsa gukanda subscribe no kumanuka hasi muri comment mukatubwira niba hari icyo twahindura, ibiganiro mwifuza ko twabagezaho ndetse n'ibindi, kuko duhari ku bwanyu. Murakoze, mugire ibihe byiza, turabakunda.